nitwa Iribagiza Safia nkaba mfungiwe impapuro mpimbano ariko mu by'ukuri haga ariko bimeze umugabo Batista tuziranye kuva 2017 nibwo tuziranye muri uwo mwaka wa 2017 nsanga muri nakumati kuva 2017 kugeza mu 2020 ntago nigeze nongera kumubona yongeye kumpamagara ku itariki 25 z'uko kwezi kwa 11 kuwa gatatu mu masaha ya saa 9 anyibwira ndamubaza uri ndarambwira ngo ntunzi ndamubwira njyewe ntabwo nkuzi aranyibwira aranyibwira ambwira ati ngenda kuzi kuko ahantu ndi nahantu nageze nakubonye winjira ujya gufata kantu ndamubwira njyewe ndamubwira nti ntacyo nireka nze nkurebe ndazamuka kuko numva ko ari muri karitsiye z'iwacu ngeye narindi sejemu nzamutse ngeze ku muhanda ndamuhamaga ndamubaza sure ko ntakubona arambwira ati uri hese ati njyewe ati ndahantu hitwa kuri kafe kafe ya Rwampara ahubwira nti rero nari nzamutse ntagapfukamunwa mfite ko hari ndi muri karitsiye yanjye reka njye mu rugo nkambare ubwo ni nimba nkuzi ndakureba nkumenye nimba ntanakuzi kandi nuko ndagenda mpageze mfata telefone ndamuhamagara aho kuri kafe musangana n'abandi bagabo bagera muri 4 bicaye mu modoka waravama arantsuhu aramanika akaboko ngo ni njyewe manitse akaboko ngo ni njyewe ndamubwira ese ko mbona ntakwibuka neza ati ntago unyibuka aranyibutsa muri nakumati kuko nakoreyemo ndamubwira ndakwibutsa ni wowe cyaje wanyatse nimero gutya ati yego umbwira ngo ndi umukozi mwiza ngo ukeneye kuba inshuti nanjye ati yego ati ni njye ndamubwira se iyi myaka yose ishize nti njye nta nimero zawe nari ngifite iyi myaka yose ishize wari uri hehe ati njyewe ndagenda nkagaruka nkagenda ndamubaza nimero yanjye wayikuye he ubu se ngo nimero yawe nayibura turicara muri iyo anyicaza muri iyo modoka hari he utujojo twimvura tumaze kwicara nicara inyuma we yari yicaye imbere n'umushoferi maze kwicara atese ati yo telefone yawe yabaye kuko telefone yanjye yaramenetse muri screen ndamubwira nti narayikubise hasi yamanutse muri etage rago ati ntiza ndebe ndayimuhereza nyimeje ati se wankuriyemo password nyikuramo ni yari kabiri 4 6 8 ubwo nawe arakomeza arayigira arayicekinga urumva yaricaye kuri ku ntebe y'imbere nge nicaye kuyinyuma ibyo yayikoreragaho simbizi sinari nzi ngo ni ibiki none harambwira tese ko nazanye ibikwembe wamfasha kubicuruza ko nabonaga uri umucuruzi mwiza hariya wari ushoboye ibintu bya keya ndamubwira njye nta kibazo n'ubundi nta kazi mfite ni ukubifata ibyo bikwembe nkabiha bagenzi banjye gusa twishyura ku kwezi bagenda bishyura mu mafaranga ku kwezi ati nta kibazo ati buriya mu gitondo uri buze kuza unsanga hano ntibirirwa unampamagara uransanga hano hanyuma tubipange ubwo telefone yanjye amabi yayikoresheje yafashe iyo telefone afotora ID yanjye kandi ID yanjye narayidekaraye hagati y'ukwezi kwa 5 n'ukwa 7 ko nayitaye sinzani ya ID iyo ID yayikuye arayifotora maze kuyifotora ifotoresha telefone yanjye ayiyoherereza kuri iki kuri WhatsApp yiwe ariko ibyo kubera ko ntari nzi ngo ni ibiki n'uwo munsi hari ngira ngo niba naranakoresheje WhatsApp sinzi ariko ntabwo nigeze mbyitaho kuko numvaga nta buryo umuntu areba ama message arimo ari mashyashya iyo uri bize sinzi ukuntu nabibabwira bukeye mu gitondo ndahamusanga iyo saa moya yambwiye ndumva narahageze na mbere nabwo musangana na babagabo musanganye na babagabo ati rero atubu ati ndibuguhamagare saa 4 ati tuze kuvugana ukuntu dupanga nabo bantu baje nabwo telefone ambwira ati ntiza telefone mpamagare ndayimutiza nabwo arongera yoherereza nimba ari sinyatire nimba ari ibiki sinzi byafotoye ubwo urumva bo bahuraga bicaye babaga bicaye ku ntebe y'imbere nge nicaye inyuma yabo ntabwo umuntu waba wenda uvuga ngo ndamuzi uzajye kumenya ngo arimo arakora ibiki kuri telefone yawe ibyo bivaho sayi narampamagara musanga merezi nabwo ari kumwe nabo bagabo musanze merezi ati ariko burya
ati ba bantu turi buhure bafite ibikwembe dufatanyije ibyo bitenge bambwiye ko bataboneka none aha bari buboneke saa 9 saa 9 igeze nari ndi kumwe n'uwari umushitsi nari mfite mu rugo arampamagara atariko ati bite ati ko mbona utari kuza ati gushaka kwa masaha mfata ndamubwira nti buretse nti ndaje ntari umushitsi nari mfite nireka njye mu rugo nambare mfata akamoto nireka kuko uwo mushitsi twe turi kumwe ahantu ntabwo twe turi mu rugo neza nireka njye mu rugo nambare nti ndahita mfata moto nze maze kwambara ndamuhamagara ariko ubwo nimero yari yanditseho didila ndamaze si nimero kwanditseho didila nukubera iki ngo nuko tujye gukora na dire mfata telefone ndamuhamagara ndamubaza se uri hehe arambwira ngo ndi kuri Arufa parase ndahagera ngeze kuri Arufa nabwo mbasanga nyine bakiri ya group maze gusanga bakiri ya group njyewe ndababaza se uwo muntu turi bubonane w'ibikwembe ari hehe ariko ni kuki murimo muranzunguza kandi munzunguza kwitike yanjye nta numwe wigeze ama transport ngo ntacyo ngwihangane ngo niyo twagurisha igikwembe kimwe ngo wayafatamo ibyo bivaho ndabwira se tugende tujye kureba nyina uwo muntu ahari ngo ntago araza ngo aratubwiye ngo saa 11 ndabwira yakoze ko murimo muranzunguza bite saa 11 ubwo ndagenda saa 11 yenda gushika ngire ngo hari yari yanagezemo arampamagara ariko mukumpamagara mpamagaza indi nimero atakomeje ampamagara takomeje ampamagaza maze kumpamagara gutyo ndamwitaba atese aturi hehe ati ba bantu ko turi kumwe namubaza se murahagana he ngo turi Nyarutarama kuri MTN center ngo turi muri Babon ndababwira nti ntacyo ntimunyihanganire nti reka nze mfate moto kuko urumva iyo ushaka ibirayi by'abana ntabwo wambwira ngo ugiye kwicara niba ubonye ikintu ukuraho amafaranga 1,000 cyangwa 2,000 ntabwo wabyirengeje fata moto ndaza mpageze ndaza nsanga afite dosiye imbere yiwe yicaranye n'undi mugabo numvise amwita ngo ni Thierry ntabwo muzi maze kumusanga uyu mugabo ahita afata nabonye ari icyangombwa yari afite muri amvelope agikuramo yereka wa mugabo bari bari kumwe arangije aramubwira ngo aravuga ngo nimbandikire ngo amasezerano y'ubuguri ariko ubwo hagati aho mbere yari yabanje kumbwira ati ese baguha agafanta bambwira rero njyewe ntabwo nkunda fanta nireka ninywera aya mazi bari yo mfata arangije ati wadukore amasezerano y'ubuguri nambwira se ngiye kwampamagaye mu ntuza mu kugurisha ibikwembe ndajya kwandika amasezerano y'ubugure mu ruhe rwego twavuganaga gutya ku ruhande ntabwo twavuganaga biwenda bisesuye ati nyandikira ntacyo ati ibyo nubirangiza ati nabi bikwembe barababaza fata urupapuro ndandika maze kwandika iyo ID niwe wari uyifite yakoze icyo cyangombwa cy'ubutaka niwe wari ugifite amazina y'abantu baguraga n'abagura yayampaye ku gapapuro ati mfasha dore ngaya amazina bariyo wandika izina nibukaho ni Godfrey na Frida niyo mazina nibuka yarariho ndangije kubyandika aragenda azana amaidi y'abakomisiyoneri bari bayihirya nayo tuyashyiraho tumaze kuyashyiraho bishyiraho ngaho arangije ubwo wa mugabo akajya ahamagara mugenzi wa tese amafaranga wayabonye undi ati nsanze kuri ekwiti bafunze umugabo bigeraho arazo wari wagiye kujyana kuzana amafaranga ahageze aricara noneho uwo mugabo wari wagiye kuzana amafaranga aranyegera ahita ahamagaza n'abandi bakomisiyoneri bari bari ngo hirya aho ngaho bose baraza bicara impande zacu arangije arambaza tese mada ati amafaranga mwaretse tukabishyura kuri sheke ndamubwira nti wa mugabo w'ibyo uri murambwira njyewe ntago mbizi bazuriya mugabo uranyishyura kuri sheke njye hari ikibazo mfitanye nawe hari dino mfitanye nawe wenda bivuge ngo ninjije kugurisha ntibazuriya mugabo abajije uriya mugabo aramusubiza ngo aho kugira ngo yaduhe kuri sheke uyarotire nanjye mu gitondo igihe nakagiye kuyarotira nawe wayarotira ukayazana akaba ari njye ukayanzanira si njye kwirirwa ntonze umurongo kuri banka ngo ngiye kuzana amafaranga birangije wa mugabo warunyegereye arahaguruka asohoka hanze asohotse hanze aturemburiza inyuma ya babone ati muzi
ndahaguruka na wa leti yanjye kuko niyo ngenda na ibyangombwa ndagenda ndahagarara hagaze atubu twabafashe je numva ngoye mu kantu kuko numvaga ntazi yo biva niyo bijya birangira batwinjije muri office badufunga ipingo batujyana kuri rib hanyuma mu gihe wasinyaga kuki ntamakenga wagize y'ibintu uri gusinya ntago nigeze nsinya bari bataramara gukora ubugure ntago nigeze nsinya ngiyewe no ku rupapuro ntago ruriho ko safi na sinye ntago nigeze nsinya ibyo watubwiraga noneho bya ID yawe na signature bya bikuraga yuko ari afite telefone gusa nyine simbizi kuko ID yanjye nayo declare ko nayibuze muri uko kwezi jusqu'à mena sindayibona nta yari irimo niyo sinyatire nta yari irimo ahubwo washobora kuba ID yanjye ari uyifite kuko naranahageze mbasanga narahageze mbasanga kuri arufa nabwo agatelefone kanjye gatoya baragatwaye mbaje nteza agatelefone kanjye nta muntu ugafite barampakanira kandi nagacisha mu nkumva karacamo ngo rero ibindi ntago Yohani Batista barushimana no kuvuga mfungiwe yana kuri police nahamagaye no amadamu aruri hano mukanya yitwa kwa nisadi irindi ni iribagiza ibyo avuga byose arambeshyera ntago ariko bimeze nge yarampamagaye barampamagara ngo bafite ubutaka ngo ninze kubabera umuntu ubafasha kubabera kugurisha nicyo mpamagariye nta kindi kintu tuziranyeho nge ntago mvuka inaha mvuka mu ntara y'amajyaruguru uwo munsi nibwo nari naje ari wampamagaye yaguhamagaye atera afite nimero zawe nimero zanjye yari azifite tuziranye kuva kera kuko kera nari ntuye na Kigali twameranye nko muri 2005 ni uguhura gutyo mu nzira tugenda yarampamagaye ngwino ungurishirize ikibanza wari kukigurisha nkandi uri umukomisiyoneri wari kugira uruhare ruhe muri uko kugurishwa kw'icyo kibanza yari yambyiye ndabakumbagabo igenda bite rero ubwo aho twari tugiye tuhageze njye yahamagaye n'abakiriye tubwire inzira zose mwanjye yahamagaye abakiriye kugira ngo muganire byagenze bite ikigali ntago nyizi rwose nabambabeshe uko yange uko nagendaga mu kigare yanjyanaga mu kigare ati naha iyo kigali yose ntago nyizi bigenda bite nyine dusobanure yaraguhamagaye komereza aho ngaho ari gukiza muri kigali akimara kumpamagara yambyiye ko afite ubutaka ashaka kugurisha mwahuriye hehe twahuriye igikondo komeze tubwire nyuma yo guhura mwaganiriye iki se nyuma yaho twaraganiriye ko afite ikibanza ashaka kugurisha arambwira ko tugomba kujyana akafite n'umukiriya umukiriya baramuhamagaye yamaze kumuhamagara tubona baradufashe babafatiye hehe iyo hitwa Nyarutarama yavugaga ko ikibanza karitsiye cyari kirimo ntago nibuka karitsiye ikibanza cyari kirimo bo mu nyandiko birahari mu rupapuro mwabonye yiyandikiye ubwo tubwire kuko twe ntago twabonye umugabo yarangaye twavuze ko waje rwiye nk'umugabo yarangaye icyo kibanza ntago bari bakumvikanye bihagije ubwo nari ndabimenyera aho ngaho ese watubwiye ko nta mubano wihariye mwari mufitanye nta ntege kuki ari wowe yahisemo nk'umugabo waza kumushyigikira ntabwo impamvu ntabwo nyizi ntabwo wamubajije ese impamvu ntabwo nigeze nyimubaza waje utyo gusa naje ntyo gusa ubwo se ukurikije ibyo byose uvuga kuri ubu ngubu ngo igiti cyari umufungiye
icyo mfungiye nuko nahamagawe ngendera mu Kigali ndumva ari cyo mfungiye ankoresha ashaka kunkoresha amakosa none ukibona izo mpapuro ziriho niranga muntu iriho amazina yawe nta mpungenge wagize aho ngaho naramubimwajije rambyira ngo nta kibazo waketse ko zamugezeho zimeze ntago mbizi kubera ko afite za smartphone kibwo nahise numva kubwo ariko yabikoze yamfotoje foto igihe cyo kugira amakenga nibwo bahise bangeraho babara barahansanze banza nyane oya siko byari bimeze ahubwo ngiye yanzanye mu Kigali njyewe nababwiye ko yaje avuga ko ngomba kujya mu bagabo akagutanga umugabo kandi n'umudafite ngiye yose ni nakabirebye neza ngo mbese ubwo banzanye ntari nabishishoza ngo ndebe byose byangwa uko bimeze arababeshya ni uwo munsi gusa twahuye kuko n'amatelefoni arabigaragaza agaragaza ko twavuganye rimwe waje Kigali ari wukuzanye cyane hari ikintu cyari kikuzanye niyo rumpamagaza akuvana mu ntara mu ntara none se nibigaragara ko telefone za ye avuga wakoresheje wiyoreze ibintu bikagaragara ko hari ikintu nabihanirwa hari ikintu dushaka gusobanukirwa ari wowe nawe ninde wahamagaye undi kugira ngo muhuze niwe wampamagaye wavuze ko muziranye kuva muri 2005 kandi wavuga ko ari muri 2017 ko kunyuranya ngewe ni ntago nzi nta nibuka umwaka twaziranyeho ariko ndahamya ko ari icyo gihe mwahuriye bwa mbere ku nshuro ya mbere mwahuriye bwa mbere muhuru simbe unabona nimero yo niba ari nabwo wayibona muri aka kagira bavugaga ngo mwahuriye mu nzira ngewe nigeze nturi naho nigeze guturi naho kera nigeze ntura ku gisozi ubwo rero urumva njye nari nzanye n'abantu benshi kuko nari mfite na korali nari nyoboye ubwo nari nzanye n'abantu benshi ubwo nyine mumenyana yaririmbaga muri korali yanyu oya twamenyanye gutyo ambwira ngo acuruza ariko sinigeze ngera hacururiza ntabwo nzi ibyacuruza kugira ngo ubone nimero ze ni nk'uko nawe nafata nomero yawe kuko no kujyana muri kwasiteri byo twicanye nafata nomero yawe ndumva nta gitangaza kirimo none mu byo muregwa wowe urumva uruhare waba warabigizemo ari sindaregwa mujya guhura sindaregwa kuko cyane kirampama mujya guhura n'iki yakwizezaga cyangwa n'iki yakubwiraga tujya guhura nta kintu kinini twaganiriye kuko ibibanza byibura ngo bibe biri muri domaine yawe ngewe nababwiye ko ntari umugu ntagurisha ikibanza sinagurisha ikibanza wari umugabo nari nshaka kuba umutangabuhamya none se nyine ubusanzwe usanze usinyira abantu utazi kubabera umugabo kugurisha ibintu nababwiye ko nicyo ntari nakabikoze ahubwo nafashwe nshaka kureba ibyo banditse ibyo inyandiko ari kwandika uwo mudamu genda umuhinzi hari inyungu yaba yarakwemera ibyo byose ntiwava mu ntara umuntu akubwiye ngo uvayo mbere umugabo ne birumvikana ko inyungu zagombaga kubaho ariko si ntazo ndabona zari zimeze gute ibyo ntazo nzi ko ntabwo tujye tuzivuganaho banyita Kayumba Godfrey nkaba ntuye Kibagabaga icyo kibanza rero bashaka kunyiba kiri haruguru y'iwanjye umuntu rero bashaka kukigurisha niwe wari warakinguriye niwe wakingurishije yitwa Thierry kwa gakane yarampamagaye arambwira se uragurisha ikibanza toya ndabwira toya ntacyo ndi kugurisha ko ari abantu se bari kuvuga yuko bitwa ba Kayumba numvishijwe atari iryawe bari kugurisha ubwo ngubwo abo ngabo barashaka kutwira ndababwira rero nsanga ya kuri MTN center baze bahadusange baraza ku wa kane baza ntacyo bazanye nta cyangombwa bazanye ariko aza n'ubundi akiyita Kayumba hageze turavuga ngo oke subirayo ejo uzaze ufite ibyangombwa natwe tuzaba dufite amafaranga ariko ubwo ni uriye wababwiraga hanyuma nimugoroba nka saa cyenda baza kuri Bobon
niho badusanze basanze Thierry noneho bamwereka bazana bazanye ibyangombwa byose ni nomero z'irangamuntu zabo baje kugurisha banakora n'amasezerano aho ngaho ubwo gihe nari ndi inyuma mbikurikirana ariko sinari ndi kumwe nabo ndi kubakurikirana ukuntu bari gukora amasezerano mbona nibyo nizo ntuza noneho duhita duhamagara abantu bo mu abasekirite kugira ngo bahagote bataza kwirukanka nabwo twahise duhamagara abantu bo muri ribu baza kubafata ndumva ari uko nko bya bari babiri cyangwa yarundi bari abakomisiyoneri batatu na nuriya mudamu nuriya mugabo mudamu yitaga madamu wanje umugabo nawe yitagiye byangombwa bari bafite hari hariho nimero z'irangamuntu yawe byangombwa bari bafite hariho nimero z'irangamuntu yanjye irangamuntu yanjye yari yuzuye ariko ya madamu iyi nimero ntago zarizo ariko izina riryo amafoto yari ariho yari ayabo wabyakiriye gute kuba numvise binshotse kuko sinari nzi ko habi mu Rwanda ibyo bishoboka kuba barafashwe ni ugushimira Imana ko bitagenze nk'uko babishakaga ikindi cya kabiri ni uko nari ibu tugezeyo badufashije mu buryo bukwiye n'ubu ngubu urabona ko byabaye kuwa kane cyangwa kuwa gatanu kugeza na bw'isaha kuba bakibikurikira bakabana bahamagaye ni ikigaragaza yuko bashaka ko ubutabera buba nyabwo nyine amazina yari ariho neza amazina niyo yuzuye ko madamu yitwa niko byari bimeze gusa ifoto nyine iriho ariye na nomero y'irangamuntu ye yari yandi ibibanza byari byo ariko ibiheruka atari byo ariko kuri njyewe uretse ifoto ibindi byose byari byo abakomisiyoneri ushyizemo bandi bo bari barahawe akazi nande ko kubashakira nta nabo nzi nta wigeze abaha akazi ni ukuvuga ngo umukomisiyoneri ntazi izina rye sinibuka izina rye yaramuhamagaye amubwira yuko hari umuntu ugurisha ariko nyiri ikibanza ari umuntu utaboneka kuko nanjye ntajya mboneka rero uriya ahita yumva yuko kayumba ntajya aboneka koko so aravuga ati ugiye nimubwire ngo ngiye amafaranga ndayafite kashi kuko uwo mugabo aranze 25 miliyoni ndazifite kabisa kugira ngo mboneke ariko aramubwira ngo amubwire ampamagare amafaranga ndayafite amuhamagaye yumva si njyewe yumva ijwi si njyewe ahita ampamagara yari yanze kumpamagara kubera yuko yumvaga yuko amafaranga bari kuvuga ntayagurisha icyo kibanza so abanza gukoresha umukomisiyoneri kugira ngo aze kungeraho koko narangije kwemera ya yandi so yumvishije ari rwo atari iryanjye nibwo yampamagara arambwiye atari ko hari umuntu ushaka kwiba ikibanza cyawe nibwo twatangiye rero kubaturakinga mpaka bano baje nakoresheje n'undi muntu we banga kuza nakoresheje undi ahamagara uyu mugabo aramubwira nyine ko nawe ashaka kugura arambwiye ngo ikibanza hari undi muntu ugiye kukigura ntabwo wowe ndi bukigugurisha ngo keretse uyu nguyu abanze ananirwe mpita numva ko byanze bikunze uri bumfashe ari uyu nguyu wa mbere wambwiye kugira ngo mbafate ako gaturufu bakoreshaga ko kuba ngire mu butaka ataboneka bigaragaza ko n'ubundi hari amakuru bari bagufite bari abantu wabo bazi ntago mbazi kabisa mu by'ukuri ndamutse abaperereza bamenye aho bakuye identite zanjye n'icyangombwa isomo ahubwo niho naryigira kubera yuko n'ubu ngubu sinzi icyo gukora kugira ngo bitazongera ariko ribi iramutse ikoze mu bushishozi bwayo ikatubwira agakora iperereza neza byakuriramo isomo ryewe no ku bandi kubera ko biriya bintu ni ibintu
cya kibanza cyari kugurishwa kuko bari bafite identite bafite n'icyangombwa. So urumva rero isomo rya mbere ni ukumenya uburyo byagaragaye, uburyo byabonetse, hanyuma twese tukigiramo uko uburyo byabonetse mutwabwirinda. Ariko nk'ubu ngubu sinzi icyo kwirinda. Ese amakuru yari ari kuri ziriya nyandiko ziriya mpapuro z'ibyangombwa by'ubutaka ni nayo ariko kibanza cyawe nyirizi? Amakuru ya UPI byose ni niko bimeze. Uretse utuntu nkano nari nakoresheje nomero ya passport kuri iki cyangombwa. Aho ku bindi hariho yananga muntu n'ubundi. So kuvuga ngo ni ukuvuga ngo amakuru ni nk'abiri gusa atariho. Ubuso ni bwose byose nibyo. Naho ntuye nibyo. Tariki ya 26 z'ukwezi kwa 11 RIB yafashe umugabo witwa Mbarushimana Jean na Iribagiza Safia bakaba bakurikiranyweho icyaha guhimba, guhindura no gukoresha inyandiko mpimbano. Iyi nyandiko mpimbano no kuyihimba bakaba barabikoze bagerageza umwe kwita umugore undi akita umugabo kugira ngo bagurishe umutungo w'abantu. Abaguwe gitumo aho bari bicaye bari bamaze no gukora ndetse amasezerano y'ubugure aho bari bagiye kwishyurwa miliyoni 25. Uko babikora baragenda bagashakisha amakuru ku amakuru ya ba nyiri ibibanza. Bamara kuyashaka bayashaka bakoresheje uburyo bwinshi barangiza bamara kuyabona bakagenda bagacurisha irangamuntu ndetse bagacurisha n'ibyangombwa by'ubutaka aho ku irangamuntu umwe ashyiraho amazina ya nyiri ubutaka wanyawe ndetse no ku cyangombwa bagashyiraho amazina ya nyiri ubutaka wanyawe bakayahuza na bya bindi bacuze, noneho umwe agahagarara nk'umugore undi agahagarara nk'umugabo bakagaragara nk'umugore n'umugabo bagiye kugurisha umutungo wabo. Bakaba barafatiwe mu cyuho aho bari bamaze gukora amasezerano ndetse baraza no kubereka turabereka n'ibyangombwa bari bacuze, ibyangombwa by'ubutaka ndetse n'ibyangombwa n'irangamuntu. Ikibazo gifite uburemere bunini nubwo wumva ngo bakoresheje inyandiko mpimbano bacura ibyangombwa, ariko bifite uburemere ko ushobora gusanga umutungo wawe wakoreye ugurishijwe n'umuntu utazi, cyangwa wowe ugatanga amafaranga uzi ko waguze, tekereza utanze nk'amafaranga wafashe y'inguzanyo, aba ari uburemere bunini. Iperereza rero rirakomeje, hari n'abandi rwose icyo twababwira bahari kandi nabo bazafatwa nk'uko nabivuze ubushobozi burahari. Ni ikibazo cy'igihe. Inama nziza najya ni uko babivamo hakiri kare. Ibi ngibi ntabwo byari byakabaye byinshi ariko biri kugenda biza, aho abantu ubona bari gushaka kujya baprofita, niko navuga ngo baprofita technology hari aho gerageza gushaka guhindura ibyangombwa ku muntu utashishoze bakaba bamuca muri humye bakamutwara amafaranga ye. Mu mvugo zabo hagaragayemo kwitana ba mwana, ni iki mubivuga? Kwitana ba mwana iteka uwafashwe niko bigenda, bitana ba mwana kuko ni amatakirangoyi, icyo bita amatakirangoyi cyangwa defense mechanisms. Ibyo ni kwa kundi uba ushaka kugaragaza kurengana, ariko biraza mushingiye no ku byangombwa bakoresheje muraza kubibona ko bari mu mugambi wo kwita umugore n'umugabo ngo bagurishe uwo mutungo. Ubundi rero iki cyaha gihanwa n'ingingo ya 276 yo mu gitabo cy'amategeko, igitabo cy'amategeko giteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Ubundi iyo babihamijwe n'urukiko ntabwo bahabwa igihano kiri munsi y'imyaka 5 ariko kitarengeje imyaka 7, ndetse ni hazabu y'amafaranga iri hagati ya miliyoni 3 na miliyoni 5. Iyo babihamijwe n'urukiko ibyo nibyo bihano bahabwa.
iperereza rirakomeje aho ibimenyetso biri gukusanywa ndetse mu minsi yateganyijwe n'itegeko bakaba bari bushikirizwe ubushinjacyaha. Nubuhe butumwa bwihariye wagenera abantu? Ubutumwa bwihariye nagenera abantu nuko RIB irabwira abantu nk'aba bishora mu byaha ko itazabihanganira. Umuntu wese ugerageza gucura ibyangombwa se cyangwa se agerageza kwiyandikaho umutungo utaruwe azafatwa. Ari ubushake burahari, ubushobozi burahari bw'abagenzacyaha ndetse n'ubufatanye n'abaturage. Ubundi butumwa rero dutanga no turabwira abaturarwanda bose ko iteka hari ugiye kugura umutungo utimukanwa ajya agira amakenga, ndetse abanze nawe akora ubushishozi arebe koko agiye kugura na ba bantu banyiri umutungo koko. Ibi byangombwa uko baba barabikoze udashishoje neza ushobora kugira ngo ni byabo koko, ariko iyo ushishoje ndetse uyigize n'amakenga ukabaza, hari institutions nyinshi ushobora kubazamo ukabona amakuru ya nyayo, ubwo ngubwo ukagura ikintu nawe ubwawe uziko uguze na nyiracyo. Kuko byaba ari igihombo uramutse uguze n'umuntu ukamuha amafaranga wajya gusanga ugasanga uguze n'utariwe, aba ari igihombo. Rero tugira amakenga nk'abanyarwanda igihe cyose tugiye kugura umutungo tujye tubanza dushishoze, tubaze institutions ibigo bibishinzwe baduha amakuru ya nyayo.